Ndabasuhuje ikaze na none kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane abantu tubana umunsi ku wundi, mudahwema kunyereka ko munshyigikiye aho muherereye hose. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde. Hanyuma abashyashya kwica nayo Birakoreka ikaze cyane. Uyu munsi ngiye kubabwira ku bantu wenda bashakanye cyangwa se ku bakunzi. Urabona hari igihe uwo mukunzi wawe aguca inyuma, ukabona ko bifashe indi ntera, ukabona ko bikabije pe mu by'ukuri. Ariko kandi nanone wamuganiriza, wamubaza ikintu kibimutera, ukabona nta mpamvu ifatika si uko hari icyo yakuburanye, ahubwo nawe si we. Aha ngaha uwo ngiye kuvugaho ni umwe ushiduka byamubayeho, ntabwo ari umwe ubikora ku bushake. Umuntu ubikora ku bushake bwose sinzi ko hari ikintu umuntu yamukorera rwose uretse guhindurwa n'Imana ye. Naho ubundi wa wundi muganira, mukabona umwanya wo gusabana, ukamubaza se ibi bintu kubikora ukaba uzi ko ari bibi, ni iki kibigutera? Akaba atakubonera impamvu ifatika yagusobanurira ibimutera. Rimwe na rimwe akakubwira ati rwose jya umfasha bino bintu uzansengere mbivemo. Ati bino bintu nisanga nabigiyemo, sinzi ukuntu bigenda, njye nisanga bino bintu nabigezemo. Rero bino bintu ni bibi, kuko uyu ngiye kuvugaho biba biva ku myuka mibi. Hari igihe aba ari karande imukurikirana, iyo abikora kubera imyuka mibi rero ubwo biba byoroshye cyane. Ubundi umubi ni wa wundi ubikora ku bushake, cyangwa se wa wundi bafite nk'ibintu bamuhaye noneho akajya akurikira abo bo ku ruhande kubera ibyo bintu bamuhaye, we biba bigoranye. Ariko kandi uyu nguyu biroroshye cyane, biroroshye cyane hamwe n'ubuntu bw'Imana ko bino bintu yabivamo. Ashobora kuba ari umwana wawe, ukabona izi ngeso zirakabije pe, hahandi bigeze ku rwego rukomeye. Cyangwa se ashobora kuba ari inshuti yawe, ukaba wabimubwira cyangwa se ukaba wabimukorera, uwo ari we wese uri hafi yawe. Rero ntabwo bigoye gukora uyu muti, uroroshye. Ni ugukoresha tungurusumu na cya kimera njya mbabwira bita bazilike. Nsubiyemo gato, hari abantu mujya mumbaza nka bino bintu by'ibirungo mu Kinyarwanda, nshuti biba bigoranye kubabwira. Wenda nk'umudarasini nkunze kubona mumbaza, sinzi Ikinyarwanda cyaho pe, ahubwo abantu baba babizi bajya babitubwira, kuko ntabwo ibintu byose nabimenya. Ikinyarwanda cyaho rwose ntacyo nzi. Nyuma na bazilike kubabwira wenda ngo Ikinyarwanda cyayo gitomoye ni iki ngiki biragoye. Erega ikintu gishakira izina ryacyo ryimbitse ari uko agiye kugishakira mu isoko ukakibura. Naho iyo mu isoko ariko bakita, sinzi ikibazo cyaba gihari pe, sinzi imbogamizi zaba zihari. Iyo ugiye mu isoko ukababaza umudarasini aho bacuruza imirungo by'icyayi, ni mwinshi, niba hari ikintu kiboneka n'umudarasini abantu mumubwira ngo murawura, sinzi ukuntu bigenda pe, keretse niba ahantu mutuye badacuruza ibirungo by'icyayi. Rero iki sicyo nari ngiye kuvuga, ahubwo nongeye kubabwira ukuntu kubivuga mu Kinyarwanda bimwe na bimwe bigora kubona amazina yabyo. Bazilike rero nayo iyo ugiye mu isoko ukababwira ngo nashaka bazilike, ntabwo ni ngombwa kuvuga Ikinyarwanda. Bari abacuruzi bacuruza ibirungo barabizi rwose, barabizi, barayikwereka. Gusa ureba ku mashusho njya mbereka noneho ukareba ko bisa ukabona kuyigura. Umurama wayo wo mu magroteke hafi ya yose yaho nari nzi, mbona ntawe ugihari, ariko wenda baba bavuga ko bazawurangura. Mwazategereza mukajya mubaza, mwazawubona mukajya mufata neza mutitaye kuhenda. Umurama wawe urahenda rwose, simbabeshye. Hanyuma rero ufata tungurusumu nk'uko narimbabibabwiye ko ariyo dukeneye na bazilike. Tungurusumu uduheke nka dutatu wenda tunini, niba ari dutoya wagwiza ukagira turindwi, none ukadusekura ugafata na bazilike ukayisekura byombi bikaba igikatsi, noneho ukareba uburyo bikamura kuko hakenewe agatobe. Urumva niba ari nk'umuntu ugiye kubikorera ntabwo ari bukaraba amazi arimo tungurusumu cyangwa n'ibyo bibabi bya bazilike byaba bibangamye, ariko ukamuye niyo wabona ibiyiko bibiri biba bihagije, ukabivanga n'amazi yo gukaraba ntabwo biba bigaragaramo. Ibiko bibiri ntibyagaragaramo, ubundi ukabisengera ukabwira Imana ikamukuramo izo ngeso, izo karande zikamuvamo, iyo myuka mibi ikamuvaho, ibyo bintu bimuteza kujya mu izo ngeso ntabwo ari byiza rwose. Cyane ko iyo ugiye mu izi ngeso bisenya umuryango, bisenya ubwonko bw'umuntu, mbese nta terambere ry'umuntu ujya muri ziriya ngeso. Hanyuma ukabimukorera nk'iminsi irindwi ku bakaraba amazi yo muri dushe zo hejuru, ubwo mwashaka uburyo mwiyeranja.
iminsi irindwi yakarabye uyu muti, uba umaze kubona ko hari icyahindutse. Iyo abiterwa n'imyuka mibi nk'uko nabibabwiye, birashira burundu, ntabwo umenya ko yigeze no kubijyamo aba umuntu mushyashya. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha.